na umuntu afata ikintu kimeze nk'igitambara agipfundikiramo imyaka 40 aravuga ngo iyo myaka uzayimara utarahura n'umugabo ufite imyaka ingahe imana inyeretse ukora ariko icyo ukozeho cyose ntibyemera eh kabiri mbonye ufata amafaranga ariko aya mafaranga ntabwo ushumenye inzira gagiyemo gatatu imana irambwiye ngo ihaye agakiza mu rugo rwa kuko satani yari yarafunze inzira z'urugo rwa uhora mu marira adashira imana mvukundi ivuganye nanjye nabonaga basinyafisa mbona uri ku kibuga cy'indege I Kanombe mbasi eh manzu nyumve neza atega ubuzima bwawe we afata ahantu ukandagiye akimara gufata ahantu wakandagiye ibintu biraza bikagufata ukagira ni ibinya mu mubiri wawe eh siko bimeze haguruka ukire haguruka ongerukira amaguru yawe genda guko wagendaga umbwirwa ruke uracyabyumvamo waturutse igikondo waturutse igikondo imana inyeretse barafasha ubuzima bwawe baravuga ngo uzapfa utarongowe uracyari umukobwa eh iyo mikoro cyifate no gufasha kabiri mbona umuntu afata ikintu kimeze nk'igitambara agipfundikiramo imyaka 40 aravuga ngo iyo myaka uzayimara utarahura n'umugabo ufite imyaka ingahe 43 eni panita kala payise naje kubona mbona uri kwiseta nza kumva umuntu ari kuvuga ngo kanseri wigeze urwara kanseri kabiri ene parifa ene gatraya sipo ndabona umuyoboro munda yawe umuyoboro w'amazi n'umuyoboro ndanga byarapfuye muri wowe ibyo bintu byiseho emapini fa etaye ndabona randevu y'umudogi tefute randevu imbani iravuganye ngo rayo mu gihugu cyo mu ijuru nona ene pa kabiri uyu muyoboro ukimara gupfa mbonye uri kuja kuri tuwalete kugira ngo uve mu gasanganyo hatanu niko bimeze birakugora uyu munsi ntabwo birakugora urabangutsa vuba kabiri mbona mu muryango wanyu iwanyu warigeze kurwara wumva ijwi rikubwira ngo ugiye gupfa turimo kumvikana wowe mbona utazi ugiye gusezera iwanyu ubabwira ko ugiye gupfa zabayeho imana ni sitaf nastasi ninde nastasi ni mama uyu mbona wapfuye imana ivuganye nanjye guhera nona wari kuzagwa kuseta ariko ubwo wageze imbere y'umuhanuzi ikoze ikizamini cya mbere n'icyayi ariko yamamare ntiyamamare irositora wajemo barura neza aha barura neza wowe wicaye ndaje mbarebere mu nyumve ndaje mbarebere si bihimbano ndaje mbarebere mu nyumve Yesu yamamare ndiyamamare twazamuye haleluya kabiri imana mvuganye nayo mbonye mu rugo urimo mbona ujyamye wenyine mbona harimo n'umusore baroze kunywa inzoga amanywa nijoro arahari kabiri mbona umubyeyi wo mu rugo yarapfuye ariko mu gupfa kwe abona ikintu kimeze nk'inzu akigusigira n'umuhungu we niko bimeze imana mvuganye nayo irambwiye ngo uyu mwana imukuyeho urupfu kubera waje gusenga yari agiye gupfa bakavuga ngo ni wowe wamwishe ariko imana ya isirayeli imana waje gushaka imana urimo wumva urufunguzo rwa nibashake baba baraborotse uyu munsi ruracugwa imana ivuganye nanje irambwira ngo iraguhambuye wageraga ku rwego ukagera ukamera ngugiye gusara ku musozi turimo kumvikana kabiri imwe mopiri efa edra hari ikintu cyazaga kikagufata mu nda guhumeka bikakunanira imana ivuganye nanjye guhera nona izo mbaraga zirakurekuye coming Jesus imana ivuganye nanjye guhera nona umubiri wawe ugize muzima mu izina turi ku wa gatatu
habesho mu gitondo uje guhura n'umuganga winyuse mu cyumba ndakindo kibikiri mu buri wawe bizarangije mama urimo gufashwa cyane haguruka igikondo nyenyeri ndabona ujyamye mu buri wenyine umugabo yagiye ntabwo mubana mwaratandukanye kabiri ini posifa adraya sima imana irambiye ngo satani yari yarafashe umubiri wawe hari ibintu byazaga bikagufata mu maguru imana irambiye ngo amaguru yawe iyarinze kumugara kabiri imana irambiye ngo abana bawe satani yari yarabambuye ubusima n'ubwenge nda mwana wawe bifuzaga ko yagira icyageraho kabiri ndabona umuntu wiyemeje kugufasha mu buzima bubi urimo ariko mbona undi muntu bibabaje akujana ku mupfumu ageze ko uyu mupfumu mbonye atanze 150 bigera ku gwego wowe wajyamaga mama ukumvugiye gusara umuntu twakoranaga nyine hishimye gukomabuje afashe umuntu twakoranaga nyine ni wewe wamvambaniraga kuri mabuje nyine awundi kuri mabuje ugufasha kabiri ndabona uyu mabuje wawe ashobora kukwemera ikindi akakubwira ngo nzagukorera iki kuko ndi kubona yarakwemereye n'uburyo yakubakiramo inzu ariko bishigwa bivuze ariko ndibyakogwa kabiri ndabona ahantu wakoraga hameze nginzu harabaga bahagiyemo abazungu abagama abazungu kane ndabona ubutuvugana ndabwo ari mu Rwanda haruko ari mu Rwanda ari mu Rwanda ari hanze y'igihugu imana irabye ngo umunsi yaje iyo nzu yawe yemeye kuyigura n'ijuru rimutegetse kabiri ende pari siti yaraba ariko wasambariza haleluya haya oya nicaye hari nabonye umuntu wese wicaye mwaya materaniro nuri kunyumva imana imuhindura ubuzima bakabaza aho wacishije naho wabikuye imana igiye kubatabara imana igiye wasambariza haleluya hey! Wari warababaye bihagije kabiri mbonye umugabo akwanga akwangira icyo wavukiye abona ntabwo ukwiranye kubana nawe mbonye mwarararaga mutosetezanya kugeza mu gitondo imana iravuga ngo yanze kwa kwica yemera kugukura hamwe nawe imana iravuze ngo niyo yemeye ubwo wayobotse inzira yagakiza nayo yemeye kuyoboka inzira ikubeshaho kugira ngo bize kumenyekana n'abantu batanu bari hano ngo bazamure haleluya binifa enege yatarapasiha imana ifuganye nanjye guhera uyu mwana genda ujyame mu nzu yawe imana irabihinduye wowe waturutse igahanga ndabona umugabo ufite umugabo ndabona umugabo ariko ndabona kuva mwabana nabwo araza ngarari wawe iminzi irenze itatu eh oya zahakorera ndahaza wari wajya kumurebayo ntabwo yemera kujyayo ntabwo yemera kujyayo yakwemera kujyayo se gute hagarara hano twakomeye imana amashu kabiri uyu mugabo ndaje imana irakora ndaje mu kanya ndabirinduka twavuze ngo haleluya mbonye uyu mugabo niyo ugerageje kumuhamagara nijoro aje ayikura akayifunga none harampamagara nyihereza message arambwira ngo ari kumpamagara nkamwumvisha radiyo umva ukindi ugihari imana iravuze ngo umugabo wawe afite undi mugore ariko yari yaranze kubikwerurira ndabona mwarahuye bisanzwe muhura mudiringa kuri telefone niko bimeze mugateretana kubona uri kwandika sheri nawe ugasubiza sheri kuri telefone ariko mutanaziranye kavukire yawe ni he ni mu ngororero we kavukire ye ni he nawe ni mu ngororero none se muraziranye
mwaturutse iwanyu muziranye we yabaye naha kera nayo nje muri stage ariwe washatse ko nzina muri stage none kubera ko atemera kumusura ku kazi cyangwa ngo amari wawe kabiri yaguhamagara nijoro akayikuraho Imana irambwiye ngo imukuyeho umugore bita Joseline wari waramutwariye mu kabari urimo kunyumva neza byari byararangiye icyari gisigaye kwa rukurenga Imana ikurenga uyu utaraseba komera Imana amashike nawe cyane Hena siti kinyapa kwa zamuya haleluya abarokore twongere tuzamure haleluya haleluya mbega Imana yadutabara Imana yadutabara ari abantu baje gusenga Imana yadutabara ari abantu bakeneye ko Imana idutabarana wazamuye haleluya y'impara haleluya twirukane ba Joseline mu izina rya Yesu Pisifas Protaibias wowe aguruka wowe wowe tureba ihagurukire mama egera hano imbere kandi ntabwo ari wowe mwana kobera bavuze bagize go turaziranye cyane Imana ivuganye nanje irambwira ngo ihambuye amasezerano yawe mbazi Imana ngo yahambuye gute Imana irambwira ngo ihagurukije abantu babiri mu gihugu cya Canada nabonaga uhamagagwa kuri telefone ariko mu guhamagagwa wowe umanza wabica amazi Imana irambwira ngo igiye kuguhindura amateka utaruri indege ukiri mu gihugu cy'u Rwanda mbonye Imana yo ariko mwaje gusenga cyangwa dutane Imana ivuganye nanjye Imana irambwira ngo umugisha wawe wose aho wari warazirikiwe Imana igiye kuhambura icambere ugiye kugira abakozi ukiri mu gihugu cy'u Rwanda ushinge ibyawe nabonaga ufite akazi ufite na biro yawe ariko ufite abakozi bagukorera Imana irambwira ngo iguze n'umuntu w'umumaro ufungura amahirwe n'igihe kandi yitinda imbere hari umuntu ugiye kuzakora mu mufuka ikamubikuza ikintu gikomeye mbona Imana izamuye mu buzima bwawe ntabwo uri uwo gupfa none n'ejo kuko Imana iguhaye amaboko kandi gufite umugambi muzima Imana igiye kugutabara bimenyekana kandi kabiri mbonye Imana iguhereza inzu ku butaka bw'u Rwanda Imana igiye gukingura amarembo y'inzawe kuko Imana ya Ibrahimu na Isaka yaravuze ngo ndabazana gutabara ngwereke ibikomeye haleluya ndu jamwe munsi ya marembo yakimuse twakomeye imana imana inyeretse ukora ariko icyo ukozo cyose ndibyemera eh kabiri mbonye ufata amafaranga ariko aya mafaranga ntabwo ushumenye inzira gakiyemo gatatu imana irambwiye ngo ihaye agakiza mu rugo rwawe kuko satani yari yarafunze inzira z'urugo rwawe uhora mu marira adashira imana irambwiye ngo igeze ku mutware w'urugo imana imuhaye agakiza turi mwaya amateraniro kabiri ene pari ya sita kolema ariko wasambariza haleluya imana irambwiye imana ivuganye nani irambwiye ngo imana waje gushaka iri joro kiryama hamwe nawe imana irambwiye ngo mbe hanure ndufi iri joro ukijyama hamwe nako mbonya mafuta yanje amva hagufataho mbona aramucakiye imana irambwira ngo imukuye mu ruzerero yararimo imana ya Ibrahim irambwira ngo imuhaye agakiza ari mitsingi zimukuyeho imana iravuze ngo itanze agaki kabiri ene bane fa ene gani ibihe by'indamba wararurimo ugakora ariko ibintu ntibyemere imana irabwiye ngo abone amafaranga ariko ndimuyahurizaho imana irabwiye ngo induru yari iri mu rugo rwawe imana iyikuyemo imana iguhaye akazi gasobanutse sambariza haleluya mbega Yesu yamamaye kugira mugenzi wange imana igiye gukora kandi ikora ihereye ku buzima bwawe Amen. Imana ikorehereye ubuzima bwawe. Ku buzima bwawe. Wowe usa na Yesu na Maria aguruka. Sa neza. Oya ntabwo ari wowe mama.
nawe usa nawe wowe icyara wowe icyara imana ivuganye nanjye satani narwane ntagwane ariko uri mu gihe cyawe uri mu gihe satani arwane cyangwa ndarwane uri mu gihe cyawe Imana ivuganye nanjye irambwira ngo Satani yari yaritambitse mu migabane y'imigisha yawe nabonaga ufite imodoka nziza Imana irambwira ngo ikinige ugiye kuva mu bishaje ukaja mu bishasha kandi abari bakwitezaho kugiye gupfa no kumwara Imana irabye ngo ndabyo bakibonye Imana umva kubwira abari biteze ngo uraseba bitege watabawe wazamu haleluya ikintu cy'urupfu cyari kiri ku buzima bwawe Imana irambwiye ngo igukuyeho urupfu wajyama gukajyama n'ubwoba mbonye umugore ukugenda hamanywa nijoro akuzererana mu bapfumu mbonye imodoka ejo saa munani mwashije Imana irambwiye ngo igukuriyeho umwanzi wawe ariko mwaje inema pari wowe unyumva yibonye umwanzi wawe ndagahunda yo kuyana ndagarukiro iramwubika ariko igakomeza isezerano yavuganye n'uwayirengeye wavuze ngo amena abanzi bawe nibatemera kukurekura baremera kuca imana yavuze kabiri imana ivuganye nanjye mbonye igera ku muntu umeze nga mama wawe ndimo kureba atameze ngo umuntu uri mu gihugu cy'u Rwanda ari mu Rwanda ntabwo ari mu Rwanda mbonye satani yari yaramugeze amuhumisha amaso ku buryo atongera gutereka ku buzima bwawe mbonye imana imugezeho iramuhabura mbona akure kuri amadolari 600 imana yo mu gihugu cyo mu ijuru imana irabwira ngo ubuzima wari urimo n'akazi wari ufite na business nabonaga imana ibihinduye ku buzima bwawe ndabona hari abantu bagiye kuja mu kirere hayana boshera kaya kena ndabona umwana w'umukobwa umwana w'iki yaragiye kwicwa n'umwe mu njuti zawe kubwishari bagufitiye imana irambwiye ngo uyu mwana niyo bamuroga ntabwo azapfa niyo bamupangira ntibizakunda ikindi cya kabiri imana irambwiye ngo ikuye urupfu kuri papa wawe imana irambwiye ngo ihagaritse urupfu mu kwezi kwa 10 tariki 16 imana irambwiye ngo kubwo gukandagira hano abarokore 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 Imana ihagaritse urupfu kuri papa wawe ari na wowe bari barasinze ubuzima bwawe mbanurira ubuzima bwawe mbonye urimo gusezerana n'umuntu ufite uruhu rw'umutuku ari inzobe Imana irambwira ngo iguhushe n'umugabo w'umuzungu nabonaga ari umusore w'iboga Imana irambwira ngo nubwo uri mu Rwanda gakondo yawe si mu Rwanda wasambariza haleluya nubwo uri mu Rwanda gakondo yawe si mu Rwanda wicaye hano ngo uwananiwe ariko haleluya Hey! Ija kiza mu nda yawe kigacura ukagira n'umwana kandi udatwite bihoramo kuvura umwana kugeza ubu ngubu eh nawe ndabona kuja kuri tuwarete ugira ngo hari ikintu kigiye gusohoka mu mubiri wawe komera imana amashiri ni turupe emi na amavuta nari ngukumbuye ntabwo uri gufashwa wowe emi ntabwo yari agitekereza ubuzima bwawe aza gusanga icyo wamuhanuriye cyarasohoye mbona aguhaye imodoka witegura imodoka mbanurire muri aya materaniro mbanure mbanure ahaaaaa niko yari arimo arambwira twicaye aha ngaha ngo hari umuntu kuri telefone nona nakubonaga mu mafuta masha ugendera mu mafuta masha ujyama mu mafuta masha hari n'ikirere cy'umugore imana iguhaye ndabona haleluya tinisi edeka
Pereba Pani Matapori Enegai Imani Ramge Nguyumaka ni finari ya Imodoka ya akire mizina guys Wasambariza hallelujah Hey yeah yeah Amen Ego Mpango hanuri Enima sitikia Twavuze ngo hallelujah Hallelujah Imana mvukundivuga nye nanjye nabonaga basinya visa mbona uri ku kibuga cy'indege I Kanombe mbas eh manzu nyumve neza mbega Yesu ya mamare ndi ya mamare wasamuye hallelujah Yesu waruriyo Amen. Rabasoke. Hanure zamuraho gato zamuraho hallelujah hallelujah zamuka vango hanure zamuka ba mbonye usikanombe kufa ikanombe imana irambira ngo ukifa uru rugendo ufiteyo nabonaga uza ufite ishimwe ridasanzwe Kabiri imana irambye ngigiye kugweresa inzigeretse kabiri muri uyu mugi wa Kigali. Gatatu ene bone satana bone fariase. Animaya panika taya. Munyeganyeza umubwire ngo nawe bigiye gukora. Wowe ungurikiye bigiye gukora. Wowe urimo kunyumva. Hallelujah. Ene pari sikiya laba. Halaba sete de kaya laba. Imisu fita mu Rwanda ni mikeye kabiri iyi nziki yicaza mu iki gihugu mbonye gakondo yawe atari kuba hano mu Rwanda kabiri mbonye umuntu akenera familia yawe ikimenyeto cya mbere ni umuntu ugiye gutera ingonga umwana wawe w'imvura agiye kwigishwa n'umuzungu n'ijuru ribitegetse mubwire ngo Imana yagurutse ibaya hey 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 Elesi Paris Penisa kora Uyu mugabo ni njuro ya kabiri tubonanye duhurira hano nabwo ndaganira nawe Mbonye bagusinyira permis yihuse wowe dore bashobora cyicaye Afutara hezi Umusu niwe nabwo ari igikara numusungu nagasa na Dani asa nabazungu Kigisaza gifite namafaranga Numukire Numukire Somebody is a hallelujah Hallelujah Kongere hallelujah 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 Hanura numvijwe ramwe ngo kuwa gatatu umuntu uzazana abantu barindwe Imana izamukorera ibitangaza birindwe live bigaraga Komera imana amashi. Amen. Zazana 14. Abantu barindwe. Abantu barindwe. Niri mu meza abiri zahitisha mu meza 9 ivuke. Nutari kubiseza afatwa nibise. Uzakuba gatatu. Tanista kolesha. Animo perias. Muri iki gihugu imana iguhaye ijambo. Hallelujah. Kabiri muri iki gihugu guhushe n'abagabo bakomeye. Hallelujah.
gatatu ene mopari ene gari kandi igihe cyo kwicara ku butaka bw'u Rwanda ugiye kuba bize kuko igihe umariye mu gihugu nacyo wagezeho mbonye Imana iguhuza n'andi maboko wowe wicaye hano ngukuye kubategera umumaro ngukonegise n'abaguhuza n'igihe cyawe ngukonegise n'abashigikira amavuta yawe wazamura haleluya haleluya mama wowe yegera nyegera banguka mama nyegera hiribisita kola mafuta satita falias mama wicaye hariya utuje mbonye abana b'abakobwa babiri ufite abana bangahe babiri abana babiri nibwo mbwiwe ngirisho rindirararikiyemo uyu muhungu haleluya kabiri Imana ivuganye nanjye ku buzima bwawe irambwira ngo ibyo wakoraga Imana igiye kuguhindura urucuruzo mbonye Imana ihinduye iseta ku buzima bwawe igihe cyo kwicara mu Rwanda kigiye kurangira nabona kuri kuji Dubai haleluya Ende baya sana panekeya ikinigiye satani yararimo kukumanura mama ugakora ibintu bikanga kwandi wakoze ariko Imana iravuze ngo carigiye ugiye gutabarirwamo ariko wazamuri haleluya niba uri hano wakongera ukazamura haleluya ibintu bikagenda ariko amafaranga ukayabu Ntabwo nzi ibyo uri gukora kabiri Imana ivuganye nanjye ngo impamvu yari yemeye ko bibaho kwari kugira ngo imanzi kwereka uburyo ugiye kuja hanze abo mukorana abo mwicaranye iseta yawe bari barayiborotse ariko Imana iguhinduye ibintu none baregere baroge no mu kirere baroge no mu kirere wasambariza haleluya haleluya kane Imana ivuganye nanjye bashatse kurusenya Imana irarukomeza bashaka uburyo barangiza ubuzima bwawe iruhagararamo nibyo iki ni igihe ugiye komatana nico yavuze iki ni igihe keya y'umugabo ugiye kushura yibona uburyo uyishaka mugihe wari kuyibona uhatirije ukoze byose satani ibyo mvuze urabyumvishe imana irambye ngo hari injyamirizi n'injyajya imana yirukanye ku mpandaro yawe wazamura Hallelujah. Hallelujah. Manishimwe. Manishimwe. Nibyo. Yego. Gumamo. Yirukane. Amavuta. Doti Sakiria. Imana ivuganye naje. Imana ihinduye amateka y'ubuzima bwawe. Kandi guhera nona hari igicishije bugufiya kuko Imana izamuye ubuzima bwawe kandi guhera iyi tariki uwagiye kukurogera mu mafaranga ahuko nibwo yatereje ngo yaze ku buzima bwawe mbonye amafaranga da ene polisi kiyaraba yakurogeye mu mafaranga agira ngo agukeneshe none yahuko yayataguye yayahagurukije Nindu sengera mu badifi abadifi ninjewe no sengera mu badifi tariki 18 z'uko kwezi genda uhure n'Imana nico gihe igende wafuse ngo amen aturutse igahanga igahanga niho aturutse Imana irambwiye ngo satani yari yarafashe ibyawe ku buryo no kubutarapfuye ari Imana yahagaze kabiri Imana mvugana nayo irambwiye ngo iguhaye agakiza kuko warugiye gupfa amarabira mu buryo utazi kane imana yirukanye ingwara mu buzima bwawe satani yari yarapanze kutagomba kuba ku rwo ngugwa abandi ngunezerwe ngabana imana ivuganye nanjye irambira ngo guhera nona ibyacuraga imigambi mibi ku buzima bwawe imana irabirangije ibyagambaniraga ubuzima bwawe imana ibitesheje agaciro bwira mugenzi wawe ngo birarangiye iby'abanzi bawe birarangiye iby'abakugwanya birarangiye wasambariza haleluya Dana mafaranga warugifataho papa. Nayo. Zari byaranze urashaka akazi bikanga. Ndagashaka bikanga. Uyu munsi ubonanye na prophet akazi karabonetse. Amen amen amen. Yesu ashimwe. Bari barakurogeye muco kunywa papa. Bari bara moto ariko rimaze cyenere gukora kubera ko hari ibintu byaje birafata ntazo biturutse mu kuguru. Nubu nokuwe nogwe no munsi bisune maze cyumwe cyose none ahugiye gukira n'ubugabo bari barabutwagiye kuvana inzinzi iri gukora
Amen, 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 amen. Kandi none atuvugana. Bari baragukuye ikintu cyitwa ubuzima bwiza papa. Wigizeho uducere ariko bumvira byanze. None atuvugana ubuzima bwawe ubugiye kugaruka none muri aya materaniro. Hari imbaraga Imana igiye gukura kuri wowe kugira ngo none ibashe gukira. Hejuru y'ikugwanya hejuru y'imbaraga bagutereje. Ndabona igitsina gore umuntu w'umugore atega ubuzima bwawe we afata ahantu kandagiye akimara gufata ahantu wakandagiye ibintu biraza bikagufata ukagira n'ibinya mu mubiri wawe siko bimeze haguruka ukire haguruka ongerukira amaguru yawe genda guko wagendaga umbwire ugaruke uracyabyumvamo agari cyane ufata mu mavi yawe none birarangira damuno mfashe microphone fata mu mavi yawe mana mwizina rya Yesu ndategetse nona ni gihe cyo guhumanura ubuzima ntabwo ari gihe cyo guhumanura amazi simbuka gatatu nzarangiye simbuka ongera usimbuke ongera usimbuke genda wicare nzarangiye twavuze ngo amen.